Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Voice Media Rwanda TV dutangiye isomo kwiga kudoda season 21 episode ya 7. Hano kuvuga ngo turimo turakora ishati yacu muri kureba hano. Iyi shati tuyigeze kure. Iyi shati turi kureba hano turi gusatira ku musozo. Ni nkubwira ngo turi gusatira ku musozo. Nta episode zingahe zisigaye. No kuri pe. Ni nke cyane zisigaye kugira ngo dusoze kandi indi season nayo iri gutegurwa. Season ya 22 neza itisoka. Iyi ngiyi ikirangira 22 zahita isohoka nayo irahari. Urumva ko rero ibyo kwiga birahari. Ntabwo izaba 22 ahubwo nzatangira igice kirindi somo ngitangire neza akantu ku kandi. Kuko igice kizaba kirekire nyine bitewe n'amamodeli tuzigamo. Rero uzabimenya neza ari tukigeraho. No kuvuga ngo rero hano nyuma yo kubona ishati yo mu cyate cyangwa se dusanganwa izi ni incamake buri muntu wese agomba kuzibona imbere yo kutangira isomo. No kuvuga ngo zimwe mu incamake harimo gutegura n'ibipimo. Ubonye ishati dore yateguye gutya ibipimo twabiteguye gutya uri kubibona gupima narabe bigishije kuntu bafata ibipimo si ibyo gusa nagati babyandika gutya bigabanya gutya tujya no gushushanya ndababwira ati bashushanya gutya ibi byose mwarabibonye ubu ngusigaye naravuguruye isomo riri mu season rwose cyangwa se kwiga modeli ni ibintu navuguruye ibintu uzabona ngo season ngo kwiga modeli ibiki n'ibiki ibyo bintu byose nibyo nagiye mvugurura no kuvuga ngo rero ibi byose nibyo twagiye dukora ibintu bijyanye no gukata byabereye muri episode ya mbere noneho rero izi ni incamake ibintu byo kudubura kugeza kubera nko kuri episode ya 2 nabyo mwarabibonye twaradubuye byose mwarabibonye dore nibi ngibi nabyo mwarabibonye urebe bisigaye we komeza ucunganwa nabyo ibi nabyo mwarabibonye nerekana uburyo kibasirifira si ibyo gusa nibi nabyo mwarabibonye ducomeka amaboko dore hano twasojereje hano ni ukuvuga ngo nyuma yaho dore ibiri buze kuza gukurikira mu kanya kari buze kose ibintu bijyanye n'imifuka nyuma y'imifuka se harakurikiraho iki ngaho mbwira nawe itegereze maze umbwire nyuma y'imifuka harakurikiraho iki ni ukuvuga ngo nyuma y'imifuka ishati yacu leta yuzura urayibona yuzuye dore uyambaye arayishimiye koko uyu muntu ashaka kuzamufata video ariko baganiriza yambaye ino shati rwose amubwira ati mbabarira umwanya akantu k'akavideo kagufi kamara nk'iminota ingahe nyuma yo gukora subscribe rero kadukomeze mabwira ati nzamuzana abaganirize yambaye ino shati ariko giye kuzankora ako kantu uzi ko ari byo ababwira ati ngiye umwenda ndabona gutya ariko nkeneye indi kamera ihambaye cyane kugira ngo nyabasha kubahereza ibiganiro neza ko iyi kamera mba nkoresha hano ifasha gukora amasomo pe ndayikunda cyane mu bintu bijyanye n'amasomo ariko ibintu by'ibiganiro ntabwo nyikunda cyane niyo mpamvu ubusanga unese ibiganiro hari ikibazo ko nawe tuba tubona hano wenda intoki zawe ntacyo biba bitwaye ibiganiro hari ikibazo ni ukuvuga ngo rero ahangaha aka ni ka kadodo mbasubije inyuma nk'amasegonda 30 kugira ngo mbereke ati sano byifashe gute kano kadodo ubundi byagenze gute ntabwo ndi bubisubiremo nimba uti bw'igitangira warataruse subira inyuma ujye kubireba ntacyo ndubivugaho pe icyo cyakoreka nkwibutsa akantu gato akadodo kaba kagomba kujya ahagana ku gipande cy'imbere n'icy'inyuma abantu benshi bajya bibeshya bakagashyira ku kaboko kandi ku kaboko ntabwo ariho kajya bihita bigaragara nabi cyane haguze urwego tugezeho ibaze ko twize n'ikoti tugeze ku rwego ruhambaye cyane sinzi ko ibyo bintu wabyumvisha kuba twarize ikoti ni urundi rwego pe ni ukuvuga ngo ndashaka ko tuziga n'izindi modeli cyane cyane ndumva nshaka ko tuziga n'akazu kuruwaze jipe gikwembe n'ibindi byinshi bigiye amamodeli arahari ngewe sinzigera mbura ibyo kwigisha ahubwo ibishoro nibyo bizaba neza ndababwira ati nimukanda akanyenyeri mwarabyanze ababikora barahari ndabashimiye ariko abatabikora sinzi pe kandi niho hava ibishoro ni ukuvuga ngo rero hano dore za ndodo wazibonye izi ndodo ziba zimeze nka design zonyine ubwazo ziba zifite isuku ku buryo niyo uzibagiwe ntuzishyiremo ishati yawe ntabwo ibigaragara neza pe ntabwo ibigaragara neza niyo mpamvu nkubwira ngo izi ndodo ni sawa cyane rwose ujye uzishyiramo zigaragara biba ari sawa noneho ahantu hose iyo ufite imashini hafi rero biba ari byiza nabwo gusa nyine sivuze ngo abantu mudafite ubushobozi bwayo mujye kubirakayiramo ngo nyine ariyemeye ngo kuba njye ntayifite nanjye nzayigira ngo ubu ndakinnye ndabizi ngo ariko igihe kizagera hoya nanjye si uko nkize wasanga nanayitiriye si bishoboka se nkayitira ngo nikorera akavideo tu nose si byo cyane rwose buriya abantu nkatwe tuba dukora ibintu nk'ibi ngibi ntabwo erega buriya byatangiye nkoresha telefone neditinga kandi najyaga njya kuri mashini gutira mashini kandi wumva ahantu natangiye narebaga mu DJ w'inshuti yanjye amubwira ati wankumva ati ino video basi telefone ikabasha kuyeditinga
hajya gutira. Ubu tuvugana igihe cyarageze ngura mashini. Nose urumva byose ni gahoro gahoro. Rero bivuga ngo ngiye gusirifira nshishijemo akantu ko kwiyemera, hoya byose ni gahoro gahoro nyaboneka. Nanjye buriya hari ibyo mbona ntarabona, ariko kubera nyine icyizere no kuvuga ati ejo n'ejo bundi bishobora gucamo, mba mbyizera ko bishobora kuzacamo, sibyo? Rero mu gihe ufite imashini gikora nyine usirifira tu biba ari sawa, ariko mu gihe utayifite ihangane nyine ubikore hanyuma uzajya gusirifiza. Ariko narakubwiye ati mu gihe cyose udafite imashini hafi kandi akadodo wikihutira kugashiramo, teranya bisanzwe usoze, noneho nyuma uzabanza ujye gusirifiza. Numara gusirifiza ntago ishati bafatanya kutire hariya mu kwaha no mu mbavu, ntago bafatanya kutire, barazitandukanya. Umuntu usirifira babyumva babizi. None wowe uzongeranya umuce mu kwaha rwa dodo wasizemo hateranya, ubanza ushyiramo akana kadodo ko mu rutugu kuko bazaba basirifiye no mu rutugu, kuko niyo bagiye kwasirifira kugira ngo basirifire hose bamena nk'aho baciye hagana mu kwaha. Uzabibona ku muntu usirifira niwe uzabikwereka. Ni ukuvuga ngo rero nyuma yo ugashyiramo kano kadodo, nubwo buryo ubikoramo udafite imashini hafi. Simbisobanuye nabyo. Nimero ya WhatsApp group ngiyo, umuntu utarajya muri group utegereje iki? Ubu ngubu ndi gupanga ukuntu ngiye kwagura ibikorwa nkaba icyo bita video. Nimba bwira ngo amavideo umuvega amavideo. Ibi bintu ndashaka gushyiramo icyo nakita imbaraga nyinshi pe, ku buryo ngiye kubaha icyo bita amavideo. Wa muntu uvuga ngo ngewe n'utu video tubirasohora ikafata iminota ingahe, ngiye kujya mbaha amavideo ku buryo ushaka kuzabirirwa muri telefoni cyangwa muri mashine uri kwiga. Amavideo yarakubanye menshi utarayasoza, wajya kuyasoza nk'abatoya yandi menshi cyane kabisa. Urumva ubwo nirwo rwego nshaka kujyaho. Ntabwo ngiye kubavanga, ahubwo bizamfasha gukora amasomo menshi azarushaho kubafasha nanjye binyongerera imbaraga. Ibyo bintu no kwagura ibikorwa kandi mo ndabibara pe, usanye n'ibishoro ni hatari. Iyo mbabwiye ngo mukanda akanyenyeri mukabyanga, muri bintu nyine muri kunaniza kandi uko wayabuze. Hari umuntu umbwira ati ngiye ndi kwiga ntabwo ndakora, nkuko wishyuye mu Nerivare yaho uri kwiga. Numva ntabwo wabura igihumbi cyo kwitangana, sibyo? Basi reka mvuge igihumbi, ntabwo wabura 100. Kureze ko ubasha kugura amayinite ukagura interinete yo gukurikiranira isomo. Nimba wabasha kugura interinete yo gukurikiranira ino somo, ni gute utakigomwa iyo nkunga ya makeya ituma dukora ayo masomo? Sibyo? Karwikomereze da, ngo nyine mba mbivuze. Abumva mwumvishe. Ni ukuvuga ngo rero nyuma yo gukomeza icyo nababwira cyo ni kimwe, ngewe ndi umuntu utagira ishyari, ndi umuntu ugira urukundo, ndi umuntu ushobora kubona ubushobozi nkavuga ngo abantu bose nabasha gufasha mu bushobozi bwanjye ndabafasha. Ndi umuntu utikunda pe, ntabwo nikunda, mba numva ikintu cyose naba nzi namwe mwaba mukizi. Ariko nyine kubera ubushobozi bwo kubibahereza, nk'ubu ngubu rwakaye yatangiye kwiga imodoka. Ariko imodoka wageze ngo si ibishoro. Imodoka ntabwo inywa amazi, kandi ikindi ngewe imodoka yo kwigishirizaho wasanga wenda nta niyo ngira. Urumva ko byose ni ibishoro. Karwikomereze da. Noneho rero ikintu ngiye gukora, ngiye kwandika igipimo cyo mu gituza, dore ngiki. Iyi mibare niyo ngiye guteranyirizaho. Ni ukuvuga ngo ndafata igipimo cyo mu gituza ngabanye kabiri. Ntabyo kuvuga ngo ndateranyaho kutireho ye. 42 niyo umukiriya wacu afite cyangwa n'umuntu twapimye, niyo ngiye gufata. Nongere mfate igipimo cyane mu kaboko, nkigabanye kabiri. Umuzenguruko w'akaboko wombi, hari umuzenguruko w'akaboko wo hasi n'uwo hejuru, hose ngabanye kabiri gusa. Ibyo bipimo byose ndabikoresha nta makwitire nateranyijeho, ntawe ndi buteranyeho. Nyuma yo gushyiramo akana kadodo, ikintu ngiye gukora, ngiye guteranya rero. Urabizi ugomba gutenga umwenda wawe uhindurije kuriya, ntabwo gutyo uhindura urahindurije. Kara kayegutse muri kubibona. Umuzenguruko w'akaboko umukiriya wacu afite kangahe? Munyibutse, Imana ifashe njye kubireba cyakora kuko nshobora kubitaruka nibeshye. Umuzenguruko w'akaboko afite 13. Twagabanyije kabiri tubona ko afite 6 n'igice. None reka nongereza nikaye mbereka. Umuzenguruko w'akaboko hejuru ni hariya afite 14. Twagabanyije kabiri tubona ko bingana 7. Bivuze ngo ngiye gushakamo 7 haragana hejuru. Hari abantu rero batazi gupima hejuru. Nimba uvuze hejuru akajya gupimira mu maha, hoya nawe gereranya wimagine ahantu uba warapimiye umuntu. Ni hano hagana ku maha ariko ntabwo bari mu maha nyirizina. Noneho rero mbikora kuriya, uriya murongo uraza kuriya. Ni ukuvuga ngo ngiye gushyiramo igipimo cyo mu gituza.
reka nirengagize ko nzi neza ko kutira ari kabiri kabiri, reka mbaze njye kubishaka, sibyo? Kuko ntabwo nakemeza neza ko tuzahuza wowe n'uzajya kubyiga utazijya kureza nk'amakutire manini wenda kabiri kabiri kakarengaho gato cyangwa se kakaburaho gato. Reka nongere, ni ukuvuga ngo nafashe 42 mpita ngabanya kabiri, umubare mbonye ungana na 21, ngiye kuyishakamo hano, ndapima nturutse ku ruhande rumwe hari ahakora ku kaboko neza, ngende 21 ndeba ahantu igera, mbare imibare irenga inyuma 21, 22, na 3, na 4, urabona ko harengamo 4. Ka 4 nkagabanye kabiri, uruhande rumwe nkureho kabiri n'urundi ruhande nkureho kabiri, kabata hano mbyandike, wa muntu utumva ikinyarwanda abibone. Mbonye ko harengamo 4, ndagabanya kabiri. Aha, muri hanganira ukuntu nandika, hari umuntu wambwiye ati nandika nk'abantu ngo abakira, nabone bari aba designer yambwiye, sinzi uburyo yabimbwiyemo. Icyo gihe nari ndi muri banki hano rero ni kabiri, ubonye ko kutira ari kabiri, no hasi naho ndakuraho kabiri. Nari ndahano muri banki rero, no barambwira ati ninandike nimero, nzanditse sinzi uko nanditse 8. Umuntu ahita ambwira ngo ngo ariko ngo ko wandika nka ataravuga mutamvuga ngo nandika se nk'abantu b'abaganga, kuko abaganga nibo bandika ukuntu nyine ashobora kwandika imiti ntubashe kubisoma, ariko wajyana kuri farumasi bakabimenya. Ahita ambwira ngo wagira ngo nimba yarambwiye ngo ndo design hagati aho. Ni ukuvuga ngo rero hano hasi naho ndapima mbarime barirengamo, none urabizi ko naho ni 4 hari nimba atari 3. Aha, hasi naho mbonye ko harengamo 4, ndagabanya kabiri, mbonye ko harengamo 4 n'igice, ningabanya kabiri birangana 2 n'ibice 25, 2 n'ibice 25. Ku bantu babonye nandika 25 ngo ari ntoya hari hejuru, mu byihanganije, ndabizi abantu bize imibare cyane n'amafizike barajya kuvuga ngo none se ukora square root, nyase none se ngo uri gukora iki? Mwihangane nimbivuze nabe kubera akabazo k'ijwi kari kaje, ngo none se uri gukora iki? Banirinda abantu bashakira impamvu aho zitari nyaboneka. Ndabizi ari ukuntu umuntu avuga ijambo bakaribyaza mwirinde. Sasa rero no kuvuga ngo hano ikintu ngiye gukora, ngiye guta ncumurongo nyine handi igipimo cyo mu gatuza cyagarukiye no hasi, ncumurongo ugera hasi. Gusa icyitonderwa, ishati yacu uri kwibuka ko ari ibubu, nimba ari ibubu rero ngiye gukora icyo gishoboka cyose, ariko ku ruhande masaturi. Ibubu bigomba kuba isatuye ku mpande, ifite akantu pasura. Kamite pasura wenda rero tubyumva vuba, naho ndasatura kangahe. Iyi mibare kenshi uragereranya, ariko umuntu mukuru aba ari hagati ya 6 na 7. 5 ubundi aba ari umwana, na 4 ari umwana cyane. Ariko njye nsatuye 6 n'igice mu rugero. 6 n'igice niyo nsatuye. Wabibonye, ni ukuvuga ngo hano mu gusatura nakubwiye ngo umuntu mukuru nibura ushobora gusatura nka 6 cyangwa 7. Hano wasatura 8 bitewe n'ice. Ubundi gusatura biterwa n'umwenda ukoresha da. Ufite nk'umuntu uzakora umwenda umeze nka manto, ya za shati abasore bakuru ugasanga igera hari munsi y'ikibuno neza, urubu uzasatura uwo mubare. Cyo gihe uzasatura nk'icumi na kangahe, iyo bigenze gutyo ugomba kumupima uturutse ku rutugu neza, ukamubwira turashaka gusatura bizagarukira hehe, ukahapima. Noneho mu gihe ugiye gusatura ugahita uvuga ngo reka nongere pime nurutse hejuru, menya aho gusatura biri bugarukire. Nibyo ngibyo uzingwa indi formule. Twakomeje, ni ukuvanga amaboko, nako ibice ngomba guteranya n'ibice bibiri, iburyo n'ibumoso. Ni ukuvanga ku kindi gice cy'urundi ruhande ndeka amapime kugira ngo ntiyangirize rimwe. Twabonye ko hano ari 7, 10, hano harimo 14, biteye 7, mbita nshyiramo no murongo wacu umeze gutya. Noneho hano hasi twagiye dukoraho kabiri, hasi ni 225, hano ni 2, wayibonye 2, hano hasi 225. Noneho nyuma yaho sasa rero mutenca umurongo, uyu murongo uturuka hano umanuka, ukamanuka ukagera hano hasi. Noneho nyuma yo kuwuca mutencira handi ho gusatura. Ariko icyitonderwa hano mu kwaha nyine hari ukuntu umuntu aba agomba kuhaviriringa akadodo, reka naho nkagereranya. Dore nka gutya gusuguye tumanukira hariya. Abantu biga kudodo busanga bajya kuvirindurira, no kuvanga ahantu hahita yatangira kwivirindurira ukatanye n'ira cross rimanuka, niba yaba ari kuriteranyizo ry'akaboko n'ishati n'igice cyo hagati. Hano nongeye guhita nsatura hakugarukira kuri 6 n'igice hahandi. Noneho bipima niyo ngiye guteranyiza ishati yacu, urabona ko turi hafi gusatira ku musozo. Suri kubibona koko? Usasigaye episode zingahe?
cyakora gutera imifuka nta kandi kabona ko mugomba kwiga. Mugomba kubimenya gutera imifuka ntabwo ari ibintu upfa gutera imifuka wabonye. Reka nabyo ugomba kubyiga. Iyi nayo iri muri modeli nkoze zifite ama episode makeya. Ni nk'igiye gukurikira nayo. Ariko ntabwo ari season ya 22 ahubwo nzatangira ari season ya mbere, episode ya mbere. Ushaka kwibaza ati se noneho n'iki tugiye kwiga? Ni ibanga. Ni ibanga muzayibona iryo somo ryasohotse. Ubu tuvugana ndimo gutegura amashusho yaryo. Yanga no kuvuga ngo ahangaha nyine mba ngomba guteranya gutya. Wabibonye? Ninjira hano mu kwanaho ndateranya gutya mitemanuka. Hari impamvu maye nkaho mfunditse nuko muko hari igihe akunda gucika ariko ntago ari cyane. Karana karuma sizemo nyine nk'umuntu umuntu nyine w'umushakashatsi nkanjye akabishusho ndabona hano wagira ngo ryangiritse da. Ahubwo oya ntago ryangiritse nuko nari ndimo kudoda. Ndimeze nkaho riri gutigita ukuntu. Kuko hano kamera isetinze ahantu ku buryo itanyeganyega cyane. N'ubu ngubu biri kunyeganyega ariko ntago biba bikabishe. Murabona ko rwose amasomo arimo araza neza. Babwira ati ibyiza biracyaza. Ibyiza biracyaza, ntimucike intege, ntimurambirwe. Amasomo azakomeza kuza ku bwinshi kandi ubu ngubu nibaramuka bigenze neza ngiye kwagura ibikorwa. Noneho sasa rero mbahe icyo bita video. Mbahe video mwebwe sinza hari menya muzarambirwa kwiga. Buri muntu uva mu modeli zose zo kwisi ngiye ngomba kuzazikora. Sinibyo gusa imyuga igiye itandukanye ndayishaka. Ndayishaka rwose n'abantu bazi gusuka nange mugire vamo mudusomo. Abaririmba nange muze mu basusurutse. Si ibyo gusa njyana nzakoreraho ibintu bitandukanye kandi byose bifasha abantu. Abateka nange muze mubigishe guteka. Abatwara imodoka biga imodoka. Namwe mukeneye amasomo hano mwiye kwiga imodoka. Si ibyo gusa bubatsi namwe rega buriya n'umuntu amenye uko yakwisanurira ahantu biwe mu rugo wenda habaye ukuntu akavuga ati wabikora gutya namwe byabafasha da. Kuko buri muntu wese buriya bitewe aho abatuye hari ukuntu bavuga ati hari ahangiritse nanjye nabikemura gutya. Ibyo byose muyabikeneye. Ariko burangiyewe buriya ikintu kiba kibura no ubushobozi gusa. Naho ubundi bafitiye byinshi pe. Bye bye rero ahungira ati season ya 22 episode ya 8 iraje vuba kandi ikindi umenye neza ko wakoze subscribe kandi ikindi ngira nkubwire nimero y'inkunga ngiyo kandi ikindi turi hafi gusatira ku musozo. Episode ya 8 iraje nkubwira ati umusozo turi kusatira. Bye bye. Ni Valence Medel Rwanda TV ndabakunda cyane kandi ikindi ibyiza biracyaza. Ni ukuvuga ngo hano rega ndacyameze nk'umuntu ukiri muri mwitangiriro. Nuvuga ngo nzakora amasomo modeli nyinshi ku buryo hari n'igihe nzagera no kuri season y'ijana. Ubu turi kuri 21. Bye bye.